aragenda inkendeze gabanga ikimenye imenye n'agafoto kenda kugenda so you still want maramba ba ready ah you want Nne prumba wowe se uno turashaya nkuyo nguye rewo mpira mana muguri washaye ngumugura makariso gashati eh wakabonye gashati se ko wajya mu kindrazo utoje kumucisha inzara se asasa nza nako nazi rebari wagaba mahina nka yanga rebo ara mahina nka yanga se jana rewo tutuza dutembi toto yewe baze amuguri ngoza Amo oyanye manzo ngiyamo guri cyane namo guri phone. Oh shit. Yawe. Umva ya telefone yawe ndayibonye ahiri hose nayibonye rwose. Ubaso zagira umunwa kugeza rya. Ni nyangara gatayitwaye ni nyangara gatabyira. Ngo ni umukobwa n'umuhungu da. Yewe umva umuhungu afite imisatsi wajya n'inyoni rwaje ndi. Urashize none. Mana yanci nawe wahita wiruka pe. Ntiye ngukiwo. Eh muhungu akora sanya ndakote. Utajyana telefone y'ishiri wanje utayijyana na. Oya jesini banje sini. Utajyana mureka ko tazo mugabo nago yiba nago yiba. Oya telefone ni yanje ni yanje. Urya. Ujuje urya. Nuragose kimifuka ya. Ndabona washuze. Genda. Genda nyangara gatewe. Ori nyangata naho kwishinga rwose. Abashura wabiguse. Wallahi none kwena ruko twajyaje mu. I'm going to get a little bit of a ariko ubundi kare we mwazanye mwari mufite yenza shawe indenganya mu rugo bandaza isambu bamuraginda ubwo surumva twahurira he no umusize ku isahani ari gukikira mukanya namara gukikira ibyo kurya ahita tema n'isahani wezera n'ibihumbi amasafuriya niba bihabwa gukara ry'amana bimwe bavuga ngo batamira inzembe we n'isahani arayirya karya n'amashyiga iteretseho turaje tuzamuke turarenga hano ku muhanda tarafu shawo wa majini yarakunyari ndatugeraho reka ntago bishoboka ahubwo yategereza ya marine waruni muravuga ngo utegereje ruguringiye naho ibyo kwa majini yarakunyari bwo yarakunyari pe mama wawe niyo mpamvu urakwinuba rwose mama dogaruka rawampaye reba ngurabarya reba ngurareba uyu mukanya na rwarugira sanga rutero gutanya ubukije Tuzo muri ameshi tujibanze tugere ku muhanda nirebere ya manire yanje tube twikubitira indi mbere ibyawe ni marina bivuga watsigabo namwe muri abadaje kubera iki nya buri ni bisaba kubera iki nyiramuka nyubona manika oya gira uti marina manika ya hehe nyihura na manika ndeta nkuje tu nizere ko atari yahene cyangwa yambwe imwigenda n'amaguru mabi yambara ibinete n'ibigofero wajya ngo ntibishimwe ugize ngo nyamara nkubwira Kambanze nje kureba shere wanje wakina. Wese shere wawe rutu wanje. Abantu bazo cyakaye gakiye.
nta numwe mahanga afite umukunzi urutu wanje ibaza ikibazo kimi hitumbaza ngo ni iki ni iki ngawe giyibwiye sheri wanje arasura abakire bakiyisitira wakigoryi wewe no baza nkubwira none akanje wanje afite amaribori mu maso di sheri wawe ameza ate kanze mbere ka gafotosha muza ndibyo kongaho fata n'ibiri mu byo kongango sheri asa nizo Asanizo aragenda ingenzi riba mukwe rimwe ryakira hasi se cyangwa ryakira aragenda inkendeze gabangana n'ikimenyimenye n'agafoto kenda kagenda katwereka Asanizo barashe mu gitondo nge wanje namwubakire riturukane cyahari Asanizo oya ngereka ngukubite story aragenda imodoka zigahinduka igare reka mbanze niba koko no gafoto nabo ni nakwitegereje I'm going to go to the house. I want problems always. I'm going to go to the house. Ubungubu no kumureba ndagiye wewe ugeze kureba sheri wanjye turajyana njyana nani nanjye ariko wabona uruheri nk'uru rurukira rwa rufite isoni turajyana nushaka unuko tugeze bro ni twaturukanye karasi arya yo guruko mwangura nkurikiye nose ni twaturutse kare turi kumwe niba twaturutse kare turi kumwe rero tugiye kujyana aza kumva umeze nk'inzige ziri kujwigira mu rufunzo none uko nkubwire story watangiye biseka dusigara tuvugura mu tipe usigaye ukikira ugira ngo ni imikino ubona ndimo ndakwihorera nakuntu waneretera sheri kuri uyu munsi bireke ndabwire ntago ntubajana dore ndacyati n'inyina ahora yinuba ngiye ashobora kwumva rero mwatsi ntago mwajuriye twagiye ayo tujyana ariko nkaramuka n'ubwo tuvuze nk'urukundo sheri waje ntago mwamunjana natihute ho ntabwo muri no kunenga kambe nicariye hanze abana b'ubu barananiranye mbe nicariye hano imyaka ibaye nanije ndashaje ako byanze bikunze umwana wanjye ngomba kumuriraho ko n'ubundi yarananiye Ariko yakunze umukobwa wawe da Ninge mukwe mukuru
uretse mbanze mbabaze muri abahe ubone nge ndu umukwe wawe wowe abakwe banje nge ndu umukwe wawe muri abakwe bangaye ndabona ntaho mbazi reka ikimenyine ndabona ntaho mbazi reka mbaze mpamagara umukobwa riri karambe papa nita nje nari mwita ndareba babasore na yalla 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 wabumoje cheri wote sije ariko ndo Ega nakubitsa hano mu mutima naga ari ku mutima mu mutima Ubona inge ari kuvuga cyangwa n'undi muntu Ni wowe sheri wawe Iki possible nge nago mari Ugize ngo Ugize ngo Naranga bivuza ariko abakobwa bubu ngubu n'undi mutubye imitima mutubeshya ngo muri ba se uko bakagaye mu bakarne nge sheri wamba bariye kuko bazo suzuga ufituri Ariko sheri wawe ejera ina mu Ese wowe Como não guardi tu não guardai se? Eu não guardo muito mal antes. Não, o que eu quero não é ter nada por cima. Já coquei na banheira do sangano, os mamaiibo, os mamuhan. Oh não, não tem maiibo. Dumba na na na. Já não achei o maiibo? É careca. O que me está dizendo? Já achei o andi maiibo? Dimperahu. Ah, já te ouvi. Dei. I don't want peace. I want problems always. Ninde wa nende umuko aha ne vita bijemo